halo abakunzi ba demutiv ofishe twongere kubaha ikaze nyuma y'uko minsi rwanda makumyabiri na kabiri tumaje kumumenya mwabimenye mwese ngira ngo n'abatarabimenya yitwa nshuti divine muheto ariko iki tuzanye ntabwo ari ukugira ngo dukumye tuvuge ko yatowe ahubwo ni ntibyakurikiwe nyuma y'uko atorwa ni uruntu runtu abantu bacitse ururondogoro ku mbuga nkoranyambaga ariko impamvu yose nibyobusesengusi tugiye gukora muri iyi nkuru muramenye impamvu abantu bacitse ururondogoro ariko mbere yuko dutangira kugira ngo tujye kwizosaga abantu bagumye gutera reka tuadi tugeningingo ku yindi ubundi turebe igitaramo ejo cyagenze gute cyo gutora cyangwa cyo kwimika musirwanda b mu byibuke neza ko igitaramo cyatangiye cyangwase misi rwanda faino yatangiye ahagana mu masambiri z'ijoro urebye niba igitaramo cyari gitangiye igitaramo gitangira hano heza mu ntare ari naho twe twabwiye ko ari ukizabera hateguye neza mw'abantu tuba dushima nubwo twanenga ibintu tuba dushima abantu bakoze dekorasiyo, yari ubwoba yari imeze neza abantu bose bayishimye abantu abicaye neza haba vip haba hasanzwe haba VVIP abantu bicaye neza table zimeze neza ariko bagera kuri stage n'ikintu bita lighting cyangwa surumuri urumuri ko ibintu byari bimeze neza ikindi tugarutse ku bantu basusurukije abitabiriye iyi e, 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 Miss rwanda final murabyibuka ko hariya hari dj iradj togisi ndetse mu baririmbya hakaba barimo bruce melody ndetse n'aba banyeshuri bo ku nyundo ndetse ntabyenye n'itorero tutamenya izina ryaryo byagenze bya kinyarwanda ariko urebye aba bantu bose bishimye umuziki wari umeze neza ariko nta akantu twashimira minsi rwanda cyangwa bateguye finali ya minsi rwanda aka ni amahema rero bari bazanye kari kagizwe n'abantu batandatu ariko icyadutunguye ni uko mu nkuru bushize hari nk'utwe twabonye misi rwa Mutesi jori we yari yitangaje avuga ko ngo bamukuyemo ngo mukana nkemurampaka ngo akaba nyine ari hanze yako ariko dutungurwa no kubona n'ubundi byagarutse akanyamakaro kagizwe n'abantu batandatu harimo uwo bita marike shafi Munyaneza james irizab imbuto fide niwe mwiza Anne Marie uyu muramuzi ni umunyamakuru kuri kete radiyo hakaza mutesi jori wari wagarutse nyine nyuma yo kudushukashwa ko atazagaruka ndetse n'uwita matthew Mensa aba rero ni bari biteguye nabo rwose bafite amajenda bafite impapuro n'amakaramu ngo bandike bemeze umukobwa uribuze kuba mw'isi igitambaro ubu cyatangiye gitangira habanje abakobwa babanje kuza imbere bagaca imbere kuri siteji buri mukobwa akagira ijambo avuga runaka yahisemo aribwira odiyanse agasubira mu rwambariro barakomeza bose bose uko ari cumi n'icyenda bararangira barangiye twibutse ko hagati hagenda hacagamo umuziki kugira ngo abantu bagumye gususuruka cyangwa se tururika byina nabo baje kubyina imbyino ya kinyarwanda bambaye inshabure ubona ko ari ibintu byiza mu myambarire myiza dushimira kampani yambitse misi rwanda vurema aba bantu bamwambitse neza igikorwa kirakomeza kirakugera ku gutoranya icumi bakomeje aha niho rero ibintu byatangiye kubera cyangwa byatangiye gutumbagirira abantu batangira kwifata mu maso abandi imitima yenda kubavamo tubibutse ko niba mubyibuka minsi rwanda yavuzwe mbere kandi uko yavuzwe niko byagenze ari n'aho tuza gusesengura cyane mu mpera z'inkuru rwose baragiye minsi rwanda bacu b'abakobwa cumi n'icyenda bose barabahamagara bamaze kubahamagara nta handi baje baje kuri stage bose barahagira neza mu makanzu meza bamaze kuhagera rero bagendaga basoma maritina na mugenzi we bagendaga basoma umukobwa nyine ukomeje mu icumi ba mbere ahangaha hakomeje akubwa cumi n'umwe kubera ko hari harimo umwe watowe cyane kurusha abandi we yahise akomeza ako kanya kuri sms noneho batora abandi cumi urumva ko bahise baba cumi n'umwe batangira guhamagara rero abari bari aho baba ababyeyi b'abakecuru imitima matangiye kubavamo bibaza ati noneho ibiki biri kuba ni ibiki ariko urebye neza ibyabaye ibyo bakoze mu guhamagara abakobwa habayemo icyo nakwita ngo ni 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 ahubwo bo baragenda babakubita ku mwanya wa cumi icyenda n'icumi ari nabyo byakomeje gutungura abantu reka tuvuge ko ari icumi na rimwe kuko uwa mbere yakomeje wa esemesi ni ukubwa cumi na cumi na rimwe abantu barumirwa barahamagara yewe barahamagara tukibaza dalina arihe uwitwa keri arihe uwitwa muhet arihe aba bakobwa nibo bavuzwe cyane ni nabo bavuyemo usibye keri yawe emesi yelitage ariko ubundi abo tuvuze dari na nta muheto murabizi ko muheto yabaye iminsi undi akabigisonga cye cya kabiri barahamagara rero nabyo bagombye kugumura abantu cyangwa se kuvugisha abantu baragenda bakubita inyuma ibyo ntacyo byari bitwaye bamwe batajya bavuga ati rya dushanwa rikoze neza ntabwo ibyo bakoze harimo ibintu by'uburiganya ariko twe tubireba nk'abafana nibyo twakurikiye kuva ryatangira si ko kuri twebwe kugeza ubu ngubu kuvugwa turababwira ingingo ze turazibereka mu kanya baba barahamagaye rero abakobwa icumi ba mbere abakobwa icumi batoranye batoranyijwe nibo tugiye kubabwira muheto yari arimo uwitwa murishya yarimo muheto yari afite nimero mirongo ine na kane murishya afite makumyabiri na karindwi dalina makumyabiri na gatanu Vanessa afite nimero mirongo irindwi janette wenda ufite ubumuga bwo kutavuga no kumva yari afite mirongo itandatu n'umunani salo amanda afite mirongo ine n'umunani sabine afite mirongo itatu n'umunani jessica afite mirongo itatu na zirindwi mugabe kazikwini afite mirongo ine n'ebyiri Emma pascaline afite mirongo itanu n'eshatu na kere ya ruzindana nawe yarimo abakobwa icumi baba baratoranyijwe ubwo ni ukuvuga ngo abandi bose basigaye bahise batagaruka mu irushanwa uburyo bisigaranye abantu icumi icumi barangiye mwibuke ko buri mukobwa wahamagarwa agatombora ikibazo akabazwa akagisubiza aka ni abakire kagizwe n'abantu batandatu twavuze imbere bakamuha amanota buri bakobwa rero aba icumi nabo bo batoranyijwemo abakobwa batanu batanu batoranyijwe baje twatangiye no kubona ba bandi bahamagawe imbere mu icumi bazi inyuma batangiye kuza imbere ni ukuvuga dalina keria ndetse na muheto aha bahamaha amagabo na kariya keza murishya baraje isingizwe sabine nawe baraje muri batanu kayumba deyina aza muri batanu tuti divine muheto nawe aza muri batanu bamaje kuza nabo hagomba guturwamo abandi batatu kugira ngo abo batatu baze kuva mu minsi nabo bazwi ibibazo n'ubundi bahamagarwa babazwi ibibazo niyo ko nyine abahanzi bagenda baca kuri siteji baririmba batatu baje gutoranywa ni murishya darina na muheto mwumva aho bigeze keri ya cyane wa mahirwe cyamaze kuvamo ahubwo nawe nasigaye darina murisha na muheto uyu murisha yongeyemo bitandukanye nuko irushanwa ritangira bemezaga ko riri hagati ya darina na muheto ariko urumva ko mwaba batatu n'ubundi barimo darina na muheto twarikurikiye ntabwo twavuga ngo abakobwa basubije nabi cyangwa iki niki abakobwa bose bari beza pe n'uwabishidikanya yaba yibeshye abakobwa basubije abafashe kaka n'amakanya kuko tuzi kugarukaho twibaza ngo byagenze bite abakobwa batatu rero baba bamaze gutoranywa bakenera gutoranywa bahisajya mu mwaka wo gutanga ibihembo ibihembo biratangwa ahahitaba keriya bivuze ngo keriy ubwo arabamaze kuvamo ntabwo ari kuba minsi keriya bavuyemo ndetse janete arahembwa n'uwitwa rufe arahembwa n'abandi ariko abo ngabo ntabwo baza muri aba minsi batatu ntabwo mbuga minsi n'ibisonga bye bibiri abo ngabo ntago baba barimo cyane ntago tubafata nk'abamesi Baje gutorwa basiga abakobwa babiri saa saba umuriro wakiye ariko aha ngaha mbere y'uko tubigeraho bahise banatangaza igisonga cya kabiri cya minsi darina aba aratangajwe nk'uko darina nawe aba abavuyemo akivamo hasigaye murishya na muheto mwumve muheto wari wamagawe mbere mu myanya y'inyuma ageze noneho ku mwanya navuga ngo wa mbere w'imbere abakobwa barafatana amwe ibiganza byombi bategereje uhamagara aratinda kwera abakobwa batenga ubona bari kurira bafite ubwoba bigiye kurangira muheto aba arahamagawe nka minsi rwanda makumyabiri makumyabiri na kabiri amashyi bamwe barayavuza akamuka aravuga ariko abandi bo bahise bajya ku rundi ruhande rwo tugeze runakomeye batangabuga ati ibi ngibi ni ugukina n'ubwonko bwacu nkabafana ni ugukina n'abanyarwanda mu gihe cyose irushanwa ritegurwa minsi akavugwa ku munsi wa mbere koko akazaba minsi ibi rero abantu bakoze ku bintenga bahise bajya ku mbuga nkoranyambaga ariko by'umwihariko urubuga bita twita banditse barandika barongera barandika niba udakoresha twita wahombye ariko ntabwo wahombye ugenda ujyeho biracyariho Muheta babaye iminsi yegukana ibihembo mwese mwabonye ntasubiramo harimo imodoka nziza cyane yahawe na yundayi harimo kujya njyara parise hoteli buri wikendi harimo kwivuza amenyo hdi igomba gukurikirana ubuzima bw'amenyo ye kuzakomeza kaminuza n'ibindi ni ibihembo byari bishimishije abantu nyiri ku bihembo nanashima kampani zose zahembye neza amafaranga menshi afatika nyuma rero yuko umukobwa abaye iminsi havuzwe iki mbabwiye ko abantu bamaze kujya kuri twita bakandika ngewe Nsoma waba nkomusesenguzi hari abantu ugiye kugarukaho by'umwihariko ndabona ku munyamakuru bita Samuel beka uyu ni umunyamakuru ukorera radiyo imwe ngira ngo ni royo ni royo efemu uyu munyamakuru uwushize yaranditse abantu baramutuka aravuga ngo hari genzamen umuceri hasi birimo iminsi rwanda byose bikamenyekana we yagiye agarura twita yanditse avuga ko minsi yamenyekanye mbere ayishyiraho arangije kuyishyiraho aragenda ahasandika indi tuwiti nk'uko mubibona kuri sikirini zanyu avuga ngo ngo mwarakoze gukurikirana ikinamico ya makumyabiri makumyabiri na kabiri ati sikiributi rirasoje mutahe let's meet again in 2023 for urunana if no change yavuze ngo ibyabaye ni ikinamico ry'umuri makumyabiri makumyabiri na kabiri ati inyandiko yayo irarangiye ati rero abafana nimutahe ati tuzongere guhura mwaka wa makumyabiri makumyabiri na gatatu ati bino bizazari urunana mu gihe nta kizaba cyahindutse iba kibivuga rero aba ye nkukojeje agati munoz abantu banditse barasubiza baramusubiza ku bwinshi uyu ni beka mvuzeho undi muntu wagiye nawe akagenda rwose agashyiraho tuwita ameze nk'usenya beka kuko njyewe niko mbivuga ni nako mbyemera ni umunyamakuru wo kuri arabiye umunyamakuru umwe bita ejidi bibiyo ejidi bibiyo uwo wari umeze nk'umufana yagiye nawe arandika ngo twagiye twemera ariko minsi muhito guhera mu ijonjoro ry'ibanze abenshi bashimye ubwiza bwe haba haje nkundura ngo juri yamushimye ngo amaso yamushimye ngo sahe gusa ntukabikamo amaso yamushimye atari aya jori gusa nyuma icyije cyose kivuga muheto ngo diri irazwi ngo tujye twemera ni ukuri uyu niwe niwe mwana ni ukuri twe twemera uyu mwana ni mwiza nkumva ibyo yanditse bigaragaza ko nawe yari umufano uhagije wa muheto ibi nabyo barabona niba neza kubera iki mutese joru uyu nguyu bavugaga niba watinyutse kuvuga nk'umuntu uri mu kanama nge muramubaga ngo agiye kavuga ngo ni mwiza turi mwiza pe ibi natabwe abandi bakobwa ikindi kintu noneho cyo cyabicaye bigacika dekati we yagiye ahuza ibisubizo joru Mutesi yasubije muri bibiri na cumi na gatandatu atoranywe nka minsi hari ikibazo kimwe muheto nawe yasubiyemo neza neza kopi pesite kandi we yasubizaga ari mukana ba nyemuramaka kandi ni umwe mu bamushima ibi ntabwo ari amagambo ujye kuri twita urabona ako kavidewo bagakiza ahantu hose dekati babara wa muntu twabuze tutarabona n'amaso yacu wakoze cyane kuduha akantu nk'aka ariko jori yabaye jori kw'irirushanwa ngewe nanjye ku ruhande rwanjye nk'umusesenguzi wa misi rwand ibibaye umwaka ntabwo jori rwose ibintu yakoze ari byiza kuko yatumye umukandida amenyekana mbere y'irushanwa ibi rero bigatuma abantu bavuga ngo ''misi rwanda ni agakino kari aho ngaho kuko utorwa aba azi uko wabigenza kose'' iyo ni twiti ya kabiri twiti ya gatatu ntazanye nkeya kuko izi ni nyinshi beka n'ubundi hagarutse wowe abanyamakuru navuze arongera serende tuwiti tuvuga ngo'' disi rayifu haze no baranse'' Congratulations to Miss rwanda 2022 022 nshutimuheto devin gusa remember to give 0% to tujori mutesi and the whole team you know behind the success time dont ryi byari bukorwe harimo ubwenge mukabihisha public otherwise miss rwanda kand dbeta we icyo aanbango ubuzima no balance. ati gusa nshimiye eee wabaye minsi makumyabiri na kabiri nshuti divine muheto ati gusa mwibuke guha zeru ku ijana Mutesi ijori ndetse n'abo bafatanyije bose ati “Kuko nibo bishima y'insinzi umukobwa yagize ati gihe ntikibeshya ati nibura mwaka we kuba mwarabikoze harimo ubwenge nibura abantu ntibabanyuzemo ijisho wowe ukurikiye demuni tivi ni kubyemera ariko numwibutse inshuti inkuru twakoze mbere twagaragaje ko mu isi yatangiye kuno kandi abo twavuze nk'abantu umwe niwe wabaye mu isoko twamuvuza ibi biradusigira iki twongere twizere misi rwanda mu gihe ushanwa reba tukavuga umuntu uzaba aminsi ku munsi wa mbere bikaba byo ntahanyu nimujye muri komenti mukoresheya mukoresabusukura mukande kukazogera kugira ngo mukomeze kubona videwo zacu n’inkuru zacu turabashimiye turacyakore ubundi busesenguzi bwinshi nyuma y'insinzi ya muheto gusa nanjye nasomvuga ngo muheto kongaratiresheni ikamba wari itwaye ntabwo bari kwambura ariko twakabutubureyimiga nabategura abatanga amanota n'akana abanyemuramba kanavuga ngo kadashinga komisi rwanda reka nsoreza aha ibindi nakagaruka demutivi ofishe turabakunda tubifurije umugisha w'imana na ababwe ngo mukomeze mudukunde dukundo turi kubibona turi kuzamuka umunsi ku munsi mu subscribers mugume mu bikore turabashimiye amakuru y'imyidagaduro ni umunsi ku munsi murakoze cawu cawu